Turi hano mu Nzove ni ku kibuga cy'imyitozo cya Rayon Sports abantu benshi barahazi turi kumwe na rutahizamu ukomeye cyane w'ikipe ya Rayon Sports y'abagore bamwita Mukandayisenga Jeannine ariko abenshi bamuzi nka Kaboyi akaba ari we rero tugiye kuganira tumenye byinshi kuri we abantu benshi babizi ko mu mukunda n'utubazo twinshi mugenda mumwibazaho ari nabyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro kitari kinini tugiye kugirana Kaboyi tugwaye ikaze kuri iki Murakoze cyane nitwa Mukandayisenga Jeannine abenshi banzi kuri Kaboyi mu rugo n'inyagatarano bitakarama hanyuma se ubundi tunyuriremo urugendo rwawe muri football warutangiye ryari wahere mu ikipe watangiye gukunda umupira ryari yanjye urugendo rwanjye natangiye gukina football mfite imyaka 10 nyinira muri centre hari academy yakinagamo ko muri centre ndakina ku bw'amahirwe dukinira ibigo interscolaire nazo dusohokera ikigo cya Nyagatare Mutoza w'igicumbi watozaga ikipe bitaga Tayiga mu cyaka bibiri yaravuga ati mwana ndamushaka. Ubwo nibwo yahise andihira ishuri ndiga maje kwiga Covid biraje bafunga amashuri nibwo bangiye kuyafungura ngarutse urabona igikururo cyazamutse kuko football nayo nyiza ahubwo igikururo cyari gito. Babonye ko nabaye umukuru none nageze igikururo kirekire ati turagushira mu cyambere ari cyo bitaga inyemera z'igicumbi. Namwe nyinamo wose zebyiri kubw'amahirwere y'ibiraje tangira gushaka abakinnyi ibirambonye bitanza muri reyo tukubuze nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru kubera iki mu mikino yose aba myinshi itandukanye wahisemo guhitamo umupira w'amaguru football nuko ariyo nakunze narayirebaga nkayikunda nyine nkabona ari umukino wo gufashanya kandi utsinda ukishima niho nahisemo rero kugira ngo ngukine hanyuma uri rutahizamu umaze gutsinda ibitego 33 muri uyu mwaka mu mwaka wa mbere wawe wa Rayon Sports ubonye ari iki cyagufashije ku kugeza kuri uwo mubare w'ibitego bigikomeje no kuzamuka cyane ku mwaka utararangira ya kintu cyamfashije nta kindi nuko nahuye n'abatoza nyine bafite inuza experience irutiyo nabagaho kandi nkagera no ku makipe akomeye ifite ikibuga cy'itima ifite n'abakinnyi bakomeye kurusha abo nakinaga nabo nahuje nabo rero biba ngombwa ko dukina abatsindira ibitego byose Ese ubundi izina Kaboyi ryavuye utangiye kuryitwa ryari Kaboyi ryavuye kubera nakinaga umupira cyane babonaga umupira nyine atari abakobwa avuga ati nago bamwita Jeannine ahubwo ni Kaboyi ndavuga ati okay kuko nyine buri mukinnyi afite izina bamwise ry'agasiri no burana ryo babonye rinkuriye kandi nabanga wabo ubwo nyine ryo banye senda ryakira hanyuma se ubundi umuntu abenshi n'abakurikirana ku mbuga nkoranyambaga ndatwabiganiraga mu kanya abantu bakunze gutangazwa n'imiterere yawe ubundi wowe uba hari na interview yigeze kubivugaho yasirikiye cyane abantu benshi bayigarukaho ubundi wowe uba wiyumvute ni ibintu nyine y'ubona abantu kenshi bagenda babigarukaho cyane cyanjye ndyakira neza nyine kuba ntego cyane ko Imana yabishatse burya ikintu kiba hari impamvu umuntu afite ugateye uko ntego cyane n'abandi bateye uko nateye cyangwa se bafite ubundi bumuga budasanzwe nabo babona bakabibaza ariko nyine uko umuntu abataye agomba kubyakira niko Imana iba yaramuremye ahubwo ugafokasinga ibiri imbere nimba neye gutya se yitara yagenda yikoresha iki nimba neye nk'abahungu nzi gukina umupira kandi nyine umupira w'abakobwa ngomba kuwukina ahubwo nkawugaragaza nyine ko nguzi ese ubundi wa mugani iyo miterere ya ubona ari iki igufasha muri kariyeri yawe y'umupira w'amaguru ikimfasha nta kindi ni uko nyine iyo ngiye guhura na adversaire bafite ubwo batuye naratwica uriya ni Kaboyi aratwica ubwo nibyo nabyo ni ibintu bimamura rero noho najya no guhura n'amwavuga ati ngewe kuko mfite abakinnyi banyinisha nkaba nta kimbangamira mfite kanyine cyane ubundi dutsinde nta ngaruka se bikugiraho muri bagenzi bawe bakaba hari ukuntu wowe urumva wowe ubifata ku ruhande rumwe ubifata nk'ikintu kigufasha kuba uriwe no gukora akazi kawe k'umupira w'amaguru ariko ku rundi ruhande ni abantu bashobora kubyitwaza bakaba
baguca intege bakubwira ati wenda nuri umukobwa nuri iki bakaba bashaka kubikoresha mu kuguca intege ibyo bitero ugenda uhura nabyo ubyakira ute birahari njya mbibona nkabyumva ariko yenda byirengageza nka focusing biri imbere nyinga reba icyaneza imbere nago njya kureba abanci intege iyo numva ishobora kunca intege nkushira ku ruhande rwo nkareba unera kuraje cyangwa se nkareba ibiri imbere byanjye n'ibi kandi ngaba nshaka ibyiza nago mba nshaka ibinsubiza inyuma ibikunda kugaruka ni nk'ibihe bakunda kukwibasiraho hari igihe bambwiye ati ngo wagiye hari igihe bakunda kumbwira ati wavuye mu kipe y'iwanyu ujya mu kipe ikomeye warayitaye nkavuga ati nyine ni akazi nagombaga kuva nyine muri wacu kuko nayivuyemo yarandeze ariko nzayigarukamo cyangwa se bakampamagara bakambwira ati kuki umupira w'abakobwa wazajya mu bahungu nkavuga ati nimba meze nk'abahungu ntabwo imbaraga mfite ari nk'iz'abahungu buryo umuhungu aba afite icyo kurusha uko byagenda kose niba waba umeze nk'aho ariko imbaraga ziba zisumbana yego twigeze kumva ko bigeze kuguhamagaraho mu ikipe y'igihugu ariko ngo umutoza arabyanga ibyo bintu byagenze bite ntabwo mbese nyine nabonye ndi mu rutonde baranampamagara ati ku gatatu tugomba kuza tumaze gukina match nyine twakinnye ku gatatu abandi bari kujya muri onuza muri kampu twituramara gukina tujya muri kampu numva barambwiye ati wowe ntaguza baratugura undi mukinnyi narabyakira nyine ndabona igihe sisiteme y'umutoza kinari kwishobora ashiramo uwishoboye bakubwiye ko impamvu ari igihe wenda nta mpamvu yindi bigeze bimbwira njye barambwiye ati gusa wowe bagutsimbuje uyu nguyu niwe uragenda ndavuga ati ubwo nyine hari impamvu impamvu ntabwo nabashije kuyimenya ariko nyine narabyihoreye ubona ari iki bakoresheje ni iki cyasunikiye Rayon Sports kwita ibigihangange mu gihe gitoya nta kindi Rayon Sports ifite umuterankunga mwiza kandi uyifuriza ibyiza babonye ko bageze mu cyiciro cya mbere kandi icyiciro cya mbere ntabwo hari ukuza ujenjeka burya bukinisha mu cya kabiri ntabwo baba bazi gukina mu cya mbere cya gikomeye kurusha icya kabiri byabaye ngombwa rero ko bahita bashaka izindi tara ziruta izo bari bafite bashishamo n'abanyamahanga ngo badufashe izo mbaraga ziyongere bareme bafata no muri mukeba bakuramo abakinnyi barabazana kugira ngo dufashanye dutware iki gikombe inzozi zanjye ni ukuva muri Rayon Sports nkajya hanze nkajya gukina n'amakipe hanze nkareba umupira wo hanze simeze gute nkarenga na Afurika nkajya hanze imana niba imfashamo nkavuga ati si umupira w'iburayi umeze ute nkazaza mbwira y'iwacu ati dore umupira nabonye dore n'uyu nguyu ubutumwa rero ku bakunzi bawe ku bakunzi ba Rayon Sports message wagenera abakunzi ba Kaboyi by'umwihariko message nagenera abakunzi bawe nta kindi bazambe hafi bazansengere tara yanjye nifuza kuzageraho nzayigereho turabashimira urayirenza wiyo